Tsindira provisoire yawe ushashagirane hamwe na Befa Languages. Urabona application igufasha kwiga amategeko y'umuhanda utavuye mu rugo, mu gihe gito ugatsindira provisoire yawe. Bikorwa ute? Jya kuri Play Store na Apple Store, udownloading application y'amategeko y'umuhanda ya Befa Language, iyandikishe nk'uko bikwiye. Erega tugufitiye amasomo abiri y'ubuntu, irya gatatu ryo ubanza kwishyura, ndetse n'andi akurikiyeho. Njye Scott ntacyo nakubwiye. Ku bindi bisobanuro dukurikirane kuri social platform za Befa Language. Umva nkubaze mense. Wowe niwe ndi kubwira. Garuka hano sha, turavuga vuba. Nashaka kukubaza sha, ntabwo wandangira inzu ikodeshwa hano. Usomye muganga kandi ubona handitseho komisiyoneri. Kose sha, nta nubwo wandangira nshuti yanjye. Nta n'ikinyabupfura ufite ku buryo ushobora no kuvuga uti umva mugabo cyangwa musore. Umva sha, none se ndamutse nguhaye akantu kandangira iyo nzu urumva bitavamo? Usanzwe uba muri karitsiye? Yego. Uba muri karitsiye niwe urashaka ngo urangiremo n'inzu? Reka sha, nkukwibare. Kuba wagicucu wowe ukuntu uramfata wowe ko rureba gusa. Nakubaza imbwa inzira we uratinyuka ukambaza wowe mbese ko kireba gusa. Mbajije imbwa inzira ye. Allahu Akbar, wambese irenga imbwa ninde? Imbwa ni so wagicucu wowe yabyaye imbwa n'iyi ngiyi nta soni itazi n'inzira inayiyobora ngo wowe wangiza ukaza umbwira ngo ngende imbwa hano mbese. Umenyera iyo minwa yawe nayivumbika muri runobo. Uraseka. Njye kuba nkubajije ahantu nakora inzu urumva ari ibintu bya dada. Ngende igicucu. Cyambaye n'umwenda. Ngende igicucu. Uri igicucu. Ngende igicucu. Ndi igicucu. Utazi unyeyegerejwe ngiye nka kwica gicucu wabwo ari wowe. Ariko mana yanjye muri no karitsiye nta muntu ari. Nta muntu muri no karitsiye ngo adukize. Njye nagaca kwa gicucu. Nubona wese gutyo cyangwa ufite ubwo ariko nkoraho. Warambonye hano. Usiko njye mfite sentire noire we. Nagukubita mu mazuru nkahita nyatera. Noneho mfite dane eshatu wa gicucu. Kiranga igishoshombwa gusa. Ariko ntabwo wamutanga ugakomeza no kugira n'ikintu navuga. Ndatamamagara ishumi zanjye zose zo muri karitsiye ziherekejwe n'imbwa zazo. Ndebe ukuntu ziri. Oya ongera untunge izo ntoki zimeze nk'urutsinga nkwereka. Ongera uzintunge nkwereka noneho. Hakundi uyu munigundi wiyaza. Ongera ukantunge wiyaza. Oya kantunge. Nuko n'igikobwa kinaniye. Ubundi se naba nasuzuguye n'imbwa n'iyi igikobwa cyo kikanyuba. Uvugiriza nk'uwaragiye ingurube nyine niyo mpamvu kikunaniye. Hirwa kabaza. Mutoto wa Haji, Allahu Akbar. Usiki karitsiye yose ari y'abayisilamu none uri mazi uvuga ngo rubanga we. Peti maka we. Anga ni maka hato wa gicucu. Wangize ukamubwira ujye urongera kongera kunkoraho. Aka gatwe kameze nka korojete ndahita nkasiga hanga wa gicucu. Allahu Akbar. Mbese n'undi munsi none kamwereka ko ngiye nigeze ndagira ingurube amabyi. Allo? Oui chérie. Ugira ngo singeze mu masangano se y'ibipangu? Umva bya bipangu byose mbigezemo pe. Mbuze icyo ninjiramo kimwe bibiri bitatu ntago namenye ndinjira yeze. Cyegeranye n'iki cy'umukara? Sawa ariko urabizi. Sawa. Oh, maîtresse de moi. Ah, bitese. Amakurusi. Nuko ni igisomyo mwumva misa ukuntu udutsi nuko n'iki ngiki kiranyobeje kiransobye ariko reka mbwize ikintu nashaka wenda nzi ko niduhura bwa mbere ndi bubanze nkagucapa ariko ko akaya kantu ubu ncapye ahubwo kwitama wowe witama ukancapa kaya kantu kaba gahagije urumva naguhamagaye nakubwira ndangira urumva imodoka ibaze ko n'imodoka yisera nta n'umuntu nzi uri buze no kwireba pe. Nise shuka utayizanye mu rugo. No, ndatekereje ndavuga nti ninyizana mu rugo se par de toi ari bibunete ndabuti. Ubaye uteko mbega mu rugo nta kibazo. Okay, no nta kibazo pe. Ndatekereje ndabase. Nyizane se ninjira kwa data bukwe mfite. Oya ubutaha ugizana mu rugo. No voiture ariko ntabwo aba ari sawa ko twanayigeza no mu rugo. Ah merci maîtresse de moi. Karibu rero. Nawe ubundi voiture buriya nari ngiye kuyizana. Mpita ntekereza neza hande urundi rugo nigeze kujyamo nabwo ngezeyo nyir'urugo neza anyaka ya parking ndatekereza kandi yo nubwo narahatinze ndatekereza niyizana ahangaha voiture nkayizana papa wari burambe gute ndatekereza kandi urumva nshobora kuhatinda hafi wenda iminota 30 byo nyine iminota 30 niyo kuganira isaha wenda nayo nkayijyana muri vuba amasaha 2 turi mu kibanga urumva rero nabitekereje nabo se turamutse tugiye mu kibanga nabwo amasaha 2 voiture bahita banyishyuza ahe parking kandi iminota 30 urabizi ni ibiceri 200 200 ugakuba urasanga ni menshi. Ese nuri umushyitsi uje gusura sheri wawe imodoka isize pfire ugomba kwizana voiture nibyo nakubwiraga voiture rega kwa tunayivite na kuko n'igisekeje ndake nyitsimbye munsi y'ipine niyo naga kwizana kugira ngo pere de toi ataza kuyibona. Oya ahubwo ubutaha ntukongere kwisiga ujye uyizana hano mu gipangu. No jamais no problem. Naho ubundi ugira ngo se niba mbona ndakubwira narebye kuzana voiture ndabaze iminota nk'ingahe nta kintu ntacyo nawe se wajya uyizana hano ni iwanyu se nisubaye ikindi karibu ahubwo hano no mu rugo twe turi ariko ni inama y'umudugudu turi mu nama ariko nawe nyine biremewe kuyinjiramo nta kibazo. Kujyanye no kurya no kumana mukamenya ngo abantu bose babonye ibiryo. Sinshaka ngo ngewe bazancisha mu ijisho. Abantu barantwerereye ariko nyuma ngo batashye batariye. Ntibizabeho njya Apotre Manase nimba mbanze ngo abantu no kurya nyine. Hari usanga abakobwa barimo bashinzwe ngo ni ukugaburira abantu. Bagiye gukora ibintu bya maquillage gusa. Uranyumva? Fesa rero urabyumva? Ndabyumva. Rwose ngewe ubukwe bwanjye. Karibu. Aha. Neza. Mwicare. Okay. Okay, dukomeze rero dukomeze inama. Aha, kandi ngo turacyari kuri gahunda yihe? Imirire. Kurya. Sinshaka ko hari umuntu n'umwe wazanshishamo ijisho ngiye Apotre Manase ngo ngize ubukwe bubi. Kabisa. Narareze. Ntanga indero za gikristo ndetse n'indero zisanzwe. Bivuze ngo ugomba kugira ubukwe bwiza. Ugomba gukora ibintu biri smart. Gutyo. Bigezweho. Okay, dore ku nyama rero. Ku nyama. Aha, nibura inyama. Okay. Namuko ngaye inyama twazakoresha? Reka wenda dukoreshe nk'abiri. Atatu ariko bura niyo yaba meza. Atatu. Voilà. Inyama y'inkoko. Urukwavu. N'inka. Inkoko, urukwavu n'inka. Ariko twagizanira. N'ihene ikiyongeramo. Ka brushette. Bivuze ngo abashyitsi bakicara agafata agashingwa ryinyo tayari. Amara kwicara noneho igihe cyo kurya muri rusange bakamenya ubujya kwiyarurira. Okay. Ibyo nibyo? Uvuze inkoko, urukwavu, inka n'ihene. Ariko buri urukwavu abantu benshi ntabwo barukunda. Urukwavu urukwavu buriya ce n'est pas goût. Watetse inkoko ntabwo si inkoko n'urukwavu. Voilà. Twahinduramo iki? Tuzana ifi? Oui! Poisson igira goût poisson. Buriya poisson poisson buriya ari n'ukuntu igira umuhore w'umweru. Ariko buriya nanone twongeyemo n'ingurube. Allah akbar. Uzi ko ubukwe bwanjye ari abashehe tuziranye bazaba bamutashye ariko. Oya wazi. Buriya twebwe nitujye mu madini. Burya njya kuba Apotre nta hari abashehe tuziranye. Hari abapadiri umva. Kicwe no kunyama imbere. Nyama ni nyama. Ubundi hari inyamaswa amatungo atatu y'inzara n'ingozi zizamo. Yesu! Okay. Ahubwo papa mfite agatekerezo naye ku kintu cy'inyama numvaga nyine hari abantu baba badakunda inyama zikaranze bakunda izitogosheje nakunda tugakoresha n'inyama zitogosheje. Niyo mpamvu mbona tumije inama ye inyama zitogosheje. Undi ashaka izikaranze akazitogosheje. Aricyo twanzuye cyo ingurube ivuyemo. Uzajye kurira mu tubari. Ntabwo nshaka kuzumva wongeye hano iwanjye kwa Apotre Manase ngo twabaza ingurube. Abantu nkatwe ariko twaba tukarya mwakadushyira ku ruhande. Ubukwe bwanjye hari abashe bazaba butashye we. Hakubwo nyabukunda n'impyisi maze gatatu mu masengesho wajya kuzigura mu kabari. Foto. Ntasoni. Ugafasha ukadushyira ku ruhande byaba byari sawa. Tugashyirwe mu bibazo. Buri munsi ushaka kumvangira wowe ushyira imbere inda. Umuturanyi mwiza twayanze. Twayanze. Ndakubwiye ngo ntabwo nshaka umukwe bwanjye. Oya ingurube twasanze rwose. Ndatekereza ko n'abari hano bose nta n'umwe ushaka ingurube. Reka ntayo ingurube. Nta by'ingurube. Nta ngurube nayo. Okay, ubwo kurya rero twemeje inyama, inkoko, inka, brushete n'ifi. Ifi n'izitogosheje. Izikaranze n'izitogosheje. Bivuze ngo ni ubwo mu ndyo muri rusange twavuze imboga rwatsi, salade, amashaza, so bavuze amashaza, amashaza, umuceri w'ipira, umuceri w'umweru. Abantu inama nuko nayitumira buriya abantu dukunda ipilawu kabisa. Buriya umuceri w'umweru ntabwo ugira icyanga nyine, ariko pilawu urakanda ivuta rikamanuka ukabona kabisa ni ibintu biri utamu kabisa. Umuntu wacu umuntu wavuze umuceri wa pilawu kabisa ni jewe umusaza ubwo nibyo ngiye mu modoka. Rero mumbwira harya imodoka zigizwe kuri ubu nizihe? V8. V8. Ndumva twakoresha V8 cyangwa se Texel. Ntabwo se buriya Range Rover si sawa yo? Katubaze sheri. Range Rover ishobora kuba ihenze. Arandi kuruza ariko yakoreshwa. Ariko muri kwiruhiriza icyubusa. Muri kwiruhiriza icyubusa. Hano hakurya ko hari umugabo ufite cya kimodoka limuzine. Buriya limuzine iyo abageni bayivuyemo ku gatapi k'umutuku tapi rouge bagafotora. Biriya bintu bishobora kuba bifite biba bifite image beaucoup babibona biba bifite image ku buryo irakonta ku buryo twemeje limuzine. Ikintu kiba rimwe ni ikintu kiba rimwe gusa urumva kugikora nta kibazo. Noneho twafatira limuzine imodoka abageni noneho abandi babambariye mwebwe babambariye. Akarusho uwo mugabo afite ebyiri, iy'abafiye doneri n'iy'abageni. Urumva ko cyo gikemura imiryango yo nta kibazo ni fasiri. Andika kutandika papa rwose. Ako papa uri ufite umukozi ubwenge. Aha mwateje ko mwakwambara gute ahubwo? Urumva kwambara ni imikenyero gusaba no n'abamama ariko n'abakobwa baherekeje umugeni hari aho bambara imikenyero hakaba n'aho bambara amakanzu. Yego urabyumva guterata. Njyewe reka mbabwire rero hari ukuntu basigaye bambara utuntu niba batwita gorge, siko babyita gorge kuriya, ku buryo tugenda tukayabana neza nta kibazo. Bya bintu iyo byambaye mu gusaba cyangwa dote ubona bikeye. Mu bukwe bwo busanzwe hari imyenda ariko ni ndetse wakunda buriya nahereye kera buriya mu rugo nuko nubwo nakubwiye mu rugo twifashije nk'ukuntu yitwabye twifashije buriya ukuntu nakuze ndeba dessin anime za Cendrillon. Hari ukuntu iriya dessin anime ya Cendrillon niba mwarayirebye babaga bambaye bya bikanzu byiza nk'umwamikazi w'Ubufaransa bitaga Marie Antoinette rwose kikamanuka kimufashe cyagera hano hasi ku mataye kikarekura kigatara biriya bintu bigezweho pe. Okay. Ubundi rero umutwe ni wowe umukwe ufite ubwanwa buconze neza wakureba ibipano bicikaguritse n'umusatsi ukaraze nk'uduhuru tw'umukara yagukekera kuba umuhirimbiri nyamara ufite ubwenge. Umukwe ni wowe uruta imifuka ibiri y'amakara. Kora hasha uri umukwe wanjye. Hanyuma tubaze 7,847,000 n'amafaranga 245. Ufite mangahe? Ninjye muko bavugaga none ni wowe nyine. Njyewe asinjye uranze ibaza ko duhuye ubuso bwa kabiri duhuye amaso ku maso bwa mbere twahuye muri bisi none burashaka ko du ariko njye naragukunze kandi nawe wambwiye ko wankunze wanyatse none bivuze gushakana. Ibaza ukuntu nagiye navuga ibyo kurya nkagira iki narakwiruka no kuntu inzara inyisha wagize ukabe nese wabivugiraga iki none ibaze ngo uri muzini ngo biragenda gute usiko niyo nza kumenya kandi njye turimo turavuga nari kuzana nari no kuvuga rifani kuko we ntabwo uri kugendera muri limuzini rifani. Tugomba kubana. Bana nani? Wewe n'umuntu muhe inshuro ebyiri. None. Nisi ko nagukunze. Reka uzakunda igiti. Gihugu tugende nge mitezerano. Noneho ikintu cyawe kiri kuntangaza. Kuri kwikagaza gutyo bataravuga inkwano. None se niba ko wari warabananiye ibaza umukobwa w'ubunani. Ahubwo muzenga. Papa dore cya gishabero cyankubise cyagiye nataga navunitse. Ubwo rero wari uzi ko ntazagufata wa muhahawe. Uratinyuka kuta mu mifura yanjye. Waranze ukabibitana n'amabinga nguze kunsaba umugeni. Singashingira abanyo wa muhirimbiriwe.